ni byiza kuri hano. Ese ifoto waba wayibonye? Ni umusore ukiri muto rwose nkuko bigaragara, ku gasatsi gake gasokoje neza, yambaye imyambaro imukwiye neza, ikoti ry'umukara, ishati nziza y'umweru dede, yarafunze cravate y'umukara ndetse anambaye ibikoresho by'itumanaho mu gutwi nta gukebakeba. Nuko Ian Kagame, umuhungu wa perezida w'u Rwanda Paul Kagame, yagaragaye bwa mbere ari mu basirikare barinze umukuru w'igihugu mu muhango wabaye ku munsi wo ku cyumweru ubwo abanyamadini n'abatorero bafatanyaga n'abayobozi bakuru mu gusengera igihugu cy'u Rwanda. Iyi foto yakwihuse ku mbuga nkoranyambaga, birashoboka ko nawe yakugezeho, benshi bahiririkanyije n'ubundi ari nako batanga ibitekerezo bitandukanye, bati akazi katangiye kuri afande Ian Kagame. Umaze iminsi mike anambitswe ipeti rya suriyetona mu ngabo z'u Rwanda RDF. Bati igihagararo, ubumenyi n'ubushobozi bwa Ian Kagame, umuhungu wa perezida Paul Kagame, arabifite ngo agirirwe icyizere cyo kuba mu barinda perezida. Numuhungu wa Paul Kagame na Jeannette Kagame, akaba umwuzukuru wa Deogratias Rutagambwa warubizi. Benshi bibazaho uyu muhungu wa perezida Kagame yize n'ubumenyi afite mu bya gisirikare kugezaho anashyirwa mu rwego rukomeye nkuru rwa Presidential Guard, umutwe udasanzwe ujyamo abasore b'inkurukuru b'intoranwa kurusha abandi bose. Urafata amasegonda make cyane ukanda aho handitse subscribe. Mu bitangazamakuru bitandukanye yaba ibyandikira mu Rwanda no mu karere, kuva ku mugoroba ku cyumweru tariki 15 Mutarama 2023 kugeza ubunyumva, imbere hari ifoto y'umuhungu wa perezida Kagame acungiye umutekano umukuru w'igihugu n'abandi banyacyubahiro batandukanye. Muri The Chimp Report bo banditse inkuru, ubundi bayiha umutwe ugira uti Rwanda Fatih Sani Ian Kagame joins Presidential Guard. Ni Ian Kagame, uyu musirikare ukiri muto cyane kuko anayiruka kwinjira mu gisirikare vuba ahangaha tariki ya 4 Ugushyingo 2022 ubwo we na bagenzi be barahiriraga kwinjira mu ngabo z'u Rwanda RDF. Uyu akaba yamaze kujya mu mirimo bya nyabyo ndetse yewe anahabwa inshingano zo kuba mu mutwe w'abarinda umukuru w'igihugu Republican Guard, niko bitwa nanone. Amafoto agaragaza Ian Kagame yambaye imyambaro imukuriye neza, ikoti ry'umukara, yambaye ishati nziza rwose y'umweru, yarafunze cravate ndende ndetse yewe anambaye ibikoresho by'itumanaho mu gutwi. Uyu yagaragaye ari imbere mu basirikare barinze umukuru w'igihugu mu muhango wabaye ku cyumweru ubwo abanyamadini n'amatorero bari bihurije hamwe bafatanya n'abandi bayobozi bakuru mu gusengera igihugu. Afande Ian Kagame, uyu nakubwira ko yamaze kwambara rwose ipeti rya suriyetona, aho yari yambaye ku itariki 4 ukwezi k'Ugushyingo muri 2022 mu kigo cya gisirikare cya Gako kiri mu karere ka Bugesera niho byabereye. Ariko we akaba yarize mu ishuri rya gisirikare ry'ubwami bw'Ubwongereza ryitwa The Royal Military Academy, aho yanahawe ipeti rya suriyetona n'ubundi yakuye ahangaha. Mbere yo kujya mu gisirikare rero, uyu nakubwira ko yari yaranasoje amasomo muri 2019 mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza mu bukungu muri kaminuza ya Williams College yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka noneho tujye ku byavuzwe ku mihanda. Ubwo ifoto ya suriyetona Ian Kagame, umuhungu wa perezida Kagame, yajyaga hanze n'ubundi ari ku burinzi acungiye umutekano sumubyara. Ni ku gicamunsi cyo ku cyumweru n'ubundi tariki ya 15 Mutarama, nibwo uyu Ian Kagame yagaragaye acungiye umutekano perezida Kagame ubwo yitabiraga amasengesho yo gusengera igihugu. N'amasengesho Ian Kagame urebye yitabiriye we mu buryo budasanzwe butandukanye n'uko yari amenyerewe, kuko n'ubundi uyu musore yagaragaye ari umwe mu basore bacungiye umutekano perezida w'u Rwanda Paul Kagame. Uramutse utereye akajisho ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane urubuga rwa Twitter, usanga abantu benshi banyuzwe rwose no kubona Ian Kagame ari ku rwego rwo gucungira umutekano perezida Paul Kagame w'u Rwanda. Kwa kane Ugushyingo urabyibuka neza rwose, ubwo u Rwanda n'abanyarwanda bungukaga abasirikare bazarengera ubusugire bw'igihugu bakarurindira umutekano bakarinda abanyarwanda ndetse we n'ibyabo. Muri bo rero benshi bashimishijwe no kubona harimo umwana wa perezida Paul Kagame, Ian Kagame,
wanahawe icyo gihe ipeti rya suriyetona. None mu gusengera igihugu rero Ian Kagame akaba yanagaragaye ari mu kazi rwose ari mu nshingano acungiye umutekano umukuru w'igihugu, ibintu byishimiwe na benshi mu buryo budasanzwe. Perezida Kagame rero wari witabiriye aya masengesho acungiye umutekano n'umuhungu we waruri maso rwose areba mu mpande zose areba ko nta cyamuhungabanya. Perezida Kagame yaboneyeho umwanya avuga ijambo rikubiye cyane rwose ryakoze ku mitima ya benshi, ndetse we rirengera bamwe bahora basabwa kujya mu misa no mu nsengero zitandukanye. Perezida Kagame yavuze ko rero mu rwego rwo kubana kuri iyi si neza abantu bakwiriye n'ubundi kumvikana kandi bagashyira imbere amahoro no kuyahana, ndetse buri wese akagira umwanya wo kubo washaka. Ubwo Perezida Kagame rero yageraga ahabereye amasengesho Ian Kagame niwe waruri imbere cyane rwose. Perezida Kagame muri ayo masengesho rero ni naho yavugiye iri jambo rikomeye naryo ryakwiragiye ku mbuga nkoranyambaga benshi bakarihererekanya. Rimwe na rimwe ntajya mutambona mu misa buri cyumweru cyangwa buriye, ntibivuze ko yewe buri munsi ufite icyundusha nta nabusa. Ubwo ni uburyo bwawe, nanjye mfite ubwanjye, nanjye mfite ubwanjye. Icyangombwa ni uko tuba twabonye wa mwanya aho tubonera hariho hose, tugashima, tugasenga, tugakunda, tukabana. Aya masengesho yo gusengera igihugu rero nakubwira ko yatangiye gutegurwa muri 2016 aho abayobozi bakiri bato bahurira hamwe bagafatanya n'ubundi mu gusengera igihugu, gushimira Imana ndetse we bakanagirana ibiganiro bishingiye ku nsanganyamatsiko zitandukanye zirebana n'ubuyobozi muri rusange. Ni byiza rero ko mu basirikare bazarengera ubusugire bwacyo bakanarinda umutekano wabo n'ibyabo, muri bo harimo n'umwana wa Perezida Paul Kagame Ian Kagame ni suriyetona ryo peti afite ku rutugu rwe. Mu minsi yashize rero nibwo n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga hongeye gukwirakwira ifoto. Ni ifoto nawe bishoboka ko waba warabonye. Iyi foto igaragaza urugwiro rwa kibyeyi Madame Jeannette Kagame yifuriza umunsi mwiza umwana we anamuhobera cyane rwose. Ntibyanarangiriye ku guhoberana gusa kuko Jeannette Kagame yagiye kuri Twitter maze noneho agaragaza uburyo we n'umuryango we bishimira ko umwana wabo yageze ku yindi ntera. Jeannette Kagame rero yahise ashyiraho ifoto yahobereye cyane umuhungu we bya kibyeyi maze agaragaza ibyishimo afitewe n'umuryango we, ndetse rwose iyi foto yerekesheje amagambo meza agira ati ni umwanya w'ishema, congratulations Ian, wakoze ku byishimo waduteye, ibi birori ni bimwe mu byo twari dutegereje. Ian Kagame rero na bagenzi be icyo gihe 23 bize ibya gisirikare mu mashuri yo hanze mu bihugu bitandukanye by'inshuti z'u Rwanda, biyunze ku bandi 538 bize amasomo ya gisirikare mu ishuri rya gisirikare rya Gako. Bahawe ipeti rya suriyetona ku itariki ya 4 Ugushyingo 2022. Ian Kagame rero n'umwe mu bana ba Perezida Kagame uyobora u Rwanda na Madame Jeannette Kagame. Mu bana rero bavukana harimo mushiki we Ange Kagame, Ivan Cyomoro Kagame ndetse we na Brian Kagame. Ni warubizi urafata amasegonda make cyane rwose ukande subscribe niwumva nta nicyo bigutwaye iyi nkuru iyisangiza abandi.